Kandi wa mugabo, tuzatuma mwubahuka. Ubona agahumi kawe uduha kaduhaza iminsi ingahe? Mana yanjye! Ikigoryi noneho. Iwanjye. Umugabo arahari. Umugabo katagitaha, katakinamahira, mvuye mu rugo narabyibushye, none nsigaye ngana na kida kambe niyogereza utwombo. Ndagukunda ni mamo, ndagukunda shenge we, ndagukunda disi we, ndagukunda ni mamo. Noneho batinze no gutaha, Mana yanjye, umunsi turaburara pangayi. Nzi ko afite amazu menshi, ariko ntagakimahira, sigaye asiga agahumbi ngo ngure ibijumba, nta tuboga. Mana yanjye, ndabona hano urugo runaniye pe. Urugo rwanjye se rwanakuze se nakuconga. Ibyo guteka ndabikorohera, batinze gutaha ntaragenze. Ndabona ingo z'iki gihe ntiziragoye. Uyu mugabo se we nahaye ikiraka ngo anemere urugo, katigeze yigeze hagera shepu? Ubundi wiriwe? Mwiriwe neza. Umuntu nahaye akazi ngo aze atemure urugo byagenze gute? Ubundi wawe wamwishyuye? Namwishyura upfa nawe ubwo uratangiye. Banza ungaburire nirire. Maze iminsi 5 udahaha, none ngo nguhe ibiryo ngugaburire? Nta gihumbi ejo nagusigeweho. Igihumbi najya nyiguramo ibiro 2 by'ibijumba, nibyo twiririwe njye n'abana bawe. Arererere, ariko uyu mugore afite ubwirasi we! Ngo nguki? Ubwo ugiye kunzamukana. Ushatse kuvuga igihumbi abandi barimo kukirya gatatu, none wowe urimo kuvuga ngo nake? Ariko ubwo umeze ute wa mugore? Wabyaye imbyaro zingahe? Nimba urugo rukuna, umva twumvikane, nimba urugo rukunaniye so kugende. Ariko hano ntabwo si umugore wanjye ari hano, ntabwo ari iwanjye. Urantangaza Yesu we, urantangaza. Ukura umuntu muri poubelle, ukamuha nyina, ukamukarabya, ukamuziga, ukanamwambika. Urantangaza Yesu we, urantangaza. Ariko wa mugore we, sinzi, ntabwo ujya wumva, sinzi gahunda zawe uko zimeze. Ejo bundi naguhaye igihumbi, kiriya gihumbi kiba cyaravuyemo ibintu byinshi, cyari kuvamo inyama, kikavamo amakaroni, nanjye nkarya nk'abandi bagabo. Uzi umugabo wa hano haruguru ukuntu arya, ukuntu asigaye angana? Njye kuki wakumva ko njye nta kintu maze? Ubona igihumbi wampaye cyavamo izo nyama? Ego. Abandi uretse icyo gihumbi, iminsi 2 3, igihumbi wakimanaginga neza. I don't want peace. I want problems always. Kandi uwo mugabo tuzatuma mwubahuka. Ubona agahumi kawe uduha njye n'abana bawe kaduhaza? Ubundi amafaranga abapangayi baguha uyashyirahe? Niko wa mugore we, gereka mbanze nkubaze, tazatuma mwubahuka, tazatuma mwubahuka. Ari amafaranga njya kubaka ziriya nzu, ntabwo wari uhari, nakuzanye uzisanga. Uyu mugore wa hano haruguru arya senyisa, none wowe urarya igihumbi. Ariko urananyibukije, reka njye kwishyuza bari abapangayi, mbabaze ikibazo cy'amafaranga bamaze iminsi nabo. Sinzi ibintu basigaye barimo, reka mbabaze numve uko gahunda zimeze. Barahanura nivuye ndi kwihanagura kanoze nindo, ndabona imaze igihe isa nabi, wagira ngo simba muri uru rugo. Mana yanjye! Umugabo arahari? Ntawe uhari. Karimo yagiye hehe? Sha, n'inzoga ze? Sinzi ahantu yagiye, najya ambwira ahantu agiye. Uratinyuka ugakora ibintu nk'ibi ngibi? Shamba barananzi ko ari utahutse, aza yasinze buri gihe, mba mfite ubwoba, nangize niwe nyamennyeho. None iki ni cyo gihembo umembye kumpenaho amazi? Sorry, ntabwo nabishakaga. Umubwire rero ko naje kumureba nkamubura, kandi umubwire ikibazo ni amafaranga, nta n'ikindi. Okay, ndamubwira, nta kibazo. Ukuntu ngize. Mbabarira, ntabwo rwose byari biri muri gahunda pe. Ndagihaye. Waje nkakwibwirira mugore nkunda. Dore yangegera iraje, ndareba yanasinze, inyima amafaranga yanjye mite nyine igira mu nzu, nta bintu by'imikino. Noneho uyu munsi arancikirayo. Nzakunywa byeri nakora iki n'abatakunywa numva bishyuza ama. Gisele, mugore nkunda. Buri gihe uza wasinze, ubwirirana. Witwarira mugore n'ikundi. Wajya umenya ko ari inshingano. Ma inka data, turashize none. Iki si cya landlord? Aha murambonye, muranyesha, ndabafasha. Bihishe se, bihishe. Urimo Bagira kunywa bati marikeri. Akira nawe, somaho. Urimo kunywa marikeri, urimo kwisuka n'amafaranga yanjye. Wansengereye se? Ubundi urimo Wansengereye. Niko. Wowe. Wowe amafaranga Wayensengereye. yanjye y'inzu mbasore, muhite mubibona. Sohora wa musenzi we, sohora se. Ese wa mugabo wagiye wubaha koko? Ntabwo uzi ko uyu ari boss, tugomba Nimba uyu nguyu ari umugabo usigaye yarakwinjiye, nabyo uzabimbwira wa mugore we. Oya, mba nagutegereje mugabo mwiza, ahubwo ni uko utajya unyumva. Wagiye unywanye ya ba. None subira ijoro hano washakaga iki? Ejo njye Wari uje kureba umugore wanjye ngo umurarane ba landlord. Ngaho jya ureba. Ntazagukubita ivide, ntazagukubita ivide ku mugore wanjye. Uramenye, umva nkubwire wa mugabo we. Wowe urifata ugahengera n'ahari, ukaza kundebera umugore nijoro. Ese mugabo, wagiye utuza ukumva ibyo Ceceka wa mbambare y'umugore we nawe. Ariko uratukana we, wajya ugira ikinyabupfura mu bantu biyubashye. Umva, ibyo tubyihorere. Ikintu nshaka, uyu mugabo wawe sambwire ngo yasinze sagire icyo nshaka ni amafaranga. Wa mugore we, bwira umugabo wawe ampa amafaranga, ntabwo nshaka. Ubu se namubwira ute kandi ubona aba afite amacupa ahenze? Dore aranywa, reka data, buri kanya nanjye si wambaza, ninywera amazi gusa. Genda uzane mu cyumba, ibyo ni ibyanyu, basohore mubibone. Sha, ni amafaranga. Ndekura umugore. Basohore mubibone. Ndekura umugore, ntazaguhomba. Eh, have, have, muticana. Musohoke mumvire mu nzu iwanjye. Urashaka kunyicana n'umugore wawe? Azana n'abandi, mugende, genda. Ubundi ibyo ni ibiki kwirirwa mugira? Zana n'ingufuri, ntabwo muzajya mumbera ubuntu. Reka reka, ibyo akazasinze, yanyweye amayoga, yagize ati byarangiza nkabura n'iki. Aka ni agasuzuguro iwanjye. Ndayikinga, ndayikinga, ntihagire uwongera kuyikinga. Reka nze mbwire n'umugore, reka nze mbwire n'umugore ntazagire ku mbega agasuzuguro.